yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura Cri du cœur d'une mère qui espère n'umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka muraho neza abakurikiye abacu SMS TV nitwe ufite ine masumuta umukora bushake w'umuryango SMS SMS mu magambo arambuye y'igifaransa ni cri du cœur d'une mère qui espère mu kinyarwanda twavuga ko ari ijwi ry'umubyeyi utihebye umuryango SMS ufite intego yo gushaka abari abana baburiwe irengero mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 no kubafasha gushakisha imiryango yabo baburanye nayo muri icyo gihe uyu munsi wa none rero tugiye kuganira n'umwana ushakisha umuryango umwana utazi inkomoko ye tumwita umwana ariko mu gihe cya genocide bari abana icyo gihe ariko ubu ngubu babaye bakuru niyo mpamvu uvuga ko ari umwana ariko barakuze nagiraga ngo tumukurikire yitwa Uwingabire Claudina tumuhaye ikaze Claudina ni karibu tuguhaye ikaze murakoze kumpa ikaze nitwa Uwingabire Claudine niyo mazina nasanze nitwa ntabwo nzabona yakuye gusa nasanze ariko nitwa kuko mbaye nzaho ayo mazina yavuye nakabaye nzi byinshi ariko ntekereza ko nakuriye muri Aruferi na mbona ayo mazina nsanga nitwa niyo mpamvu rero nanjye ariyo nakuranye nsanga nitwa Uwingabire Claudine ndayakomezanya ndi umwana rero uri gushakisha umuryango utubwiye ko wakuriye muri Aruferi na niyo Aruferi nakuriyemo nakuriye muri Aruferi na yitwaga Concerne yari iri hariya mu majyepfo I Butare mu mujyi hafi ya groupe scolaire ya Butare niho nakuze yo nisanga niho namenye ubwenge ndi ariko sinzi igihe nagereyemo sinzi ko byagenze kugira ngo mpagere gusa nisanze mpari icyo gihe rero namenye ubwenge mbona bashakishe twari turi abana benshi ariko bamwe bari kubashakira imiryango bagataha ariko njyewe icyo gihe sinaje kubona umuryango wanjye ngo ntahe naje guhabwa undi muryango niko kuva muri icyo kigo mama ni we waje kunkuramo ni we banshyiriye yari umumama wabaga hariya n'ubundi Butare nawe niba nkuye muri icyo kigo ngenda kubana nawe niko navuye muri icyo kigo ariko njye nyine nahavuye urumva bo bafataga amafoto icyo gihe bashakishaga abana bashakaga imiryango y'abana bakoresheje amafoto bakabafotora bakabapostinga ahantu hanyuma imiryango ikaza kubabona abana bagasohoka ariko njye nyine urumva byarangiye umuryango icyo gihe utabonetse sinzi nimba batari bahari sinzi nimba barapfuye cyangwa se bakaba bari barahunze bataratahuka ntabwo mbizi nibwo buryo nyine navuye muri icyo kigo icyo kigo nakivuyemo muri 1998 umubyeyi wanjyanye yari umumama wari ukuze yari afite w'abana batatu ariko mu rugo nasanze abana babiri yitwaga Mukamudenge Costazi mu cyarabu niho yari atuye hari Butare n'ubundi mu cyarabu ngaho komeza utubwire ibijyanye n'ubuzima bwawe nyine kugira ngo abagukurikiye bamenye amateka yawe yaho washoboye kumenya amateka yanjye amenshi ntayo nzi
ko burya amateka hera mu muryango ariko amateka yanjye ntayo nzi kuko menshi nakabaye narayabwiwe cyangwa se nyaza ariko arimo ayo ntazi ayo nzi no guhera kuri uwo mupfa muri Arufeni najya kuri uwo mumama nibwo nahageze mbana nawe ntangiye amashuri yabanza tukiraho nyine mu cyarabu niga n'ubundi aho bitaga kuri Katolike ari ibutare n'ubundi mu mujyi primaire ndayirangiza ndiga uwa mbere secondaire muri icyo kigo aho bita Gatagara niho nize mwaka wa mbere n'uwa kabiri ariko sinawushojeje wa kabiri biranga njya kwicara mu rugo haciye iminsi mike njya kwiga hoteleri aho bitaga mu Rwabuye. Ni iki cyatumye udakomeza kwiga secondaire wakuyemo kubera iyihe mpamvu? Mama yari amaze gukura umubyeyi wafashe yari amaze gukura avuga ko yenda icyiza yampitiramo kugira ngo nkomeze secondaire ejo cyangwa ejo bundi yenda azaba atagihari nkabura uko nyarangiza ampitiramo arambwira ngo iga imyuga ishaka kukubeshaho igenza abantu agihari kuko ndimo ndakura kandi sinzi igihe nshigaje ari ikihe. Ibyiza ni uko nagusigara umwuga wize kugira ngo uzabashe kwibeshaho. Nibwo nese njya kwiga hoteleri. Naje kuyisoza ariko sinabona akazi gafatika nkomeza nkora ibiraka. Ya niko ngenda nkura niko ngenda mba umuntu mukuru biza kugeraho nyine ubuzima umuntu agenda bushakisha biza kurangira nkoza ahantu maze kuhakora baranyiba aho bitaga Marcyazo wakoraga ibuhe murimo naruno umuntu yampaye akazi k'ubucuruzi nawe mucururizaga muri depo yaranguzaga inzoga yitwaga Munana amakazi Marcyazo kuri depo ye baza kunyiba anya amafaranga agera ku 900 mbura uko nyishyura ubwo navuye mu rugo rw'uwo mubyeyi mva no mu buzima bw'ubukobwa mutamba mu mama kugira gusa uko byari binaniye kubasha kwishyura amafaranga kandi yari akeneye ko nyishyura biba ngombwa sanaho mva muri uwo muryango ndagenda ya nibwo navuye mu buryo bw'ubukobwa cyangwa se bwo kuva muri urwo rugo mutangiye gushaka niba barakubwiye bagukura muri icyo kigo utubwiye ko bagukuruwe muri icyo kigo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani ntabwo bakubwiye ko wanganaga icyo gihe. Icyo gihe hari impapuro baduhaga batwandikiraga tuvuye muri Aruferina ndumva urupapuro bampaye rwari rwanditse ko basoye bantanze afite imyaka 8 nacyo kigeranye nagendeyeho niyo myaka nakomeje ngenderaho kugeza n'ubu nibwo donc iyo myaka nayibwiwe nuko ku gipapuro byanditseho wenda ni kwa kundi bareba umuntu bakabona ikigero afite icyo kigero bampaye nanjye mbere cyo ngenderaho icyo gihe navuyemo afite imyaka 8 none ukimara gusohoka muri icyo kigo ugeze muri uwo muryango baba barakwakiriye gute? Abana benshi iyo bamaze guhera mu miryango bahura n'ibibazo bitandukanye babatoteza babakoresha imirimo ivunanye babatuka ko atari ababo babacyurira ese wowe byakugendekeye gute muri uwo muryango? Njyewe nagiye mu muryango muzima nagiye mu muryango tageze ikintu na kimwe wantwaye kuko bari abantu bambereye abana beza wenda nubwo ntarangije ayo mashuri nayacikije ariko baragerageje ubundi abandi bana bajyaga mu miryango bikababera ibibazo bakabata bakabasohora mu nzu bakabakubita buri munsi ariko njye nshima aho nagiye ntabwo bambereye umuryango mubi warandeze mba umwana wabo nyine ndumva nta kibazo nahagiriye narakosaga nyine akabona ko nakosheje nk'umwana nta kibazo nahagiriye njyewe niyo mpamvu nahabaye nyine nanjye nkava ngiye gushaka
muri uko gushaka se utubwiye ko bakwibye amafaranga aho ngaho wakoraga muri uko gushaka wagiye usezeye bibwiye umubyeyi wakoreraga ese wagiye kubera ko bari bamaze kukwiba wabitewe n'iki nagiye kubera ko bari bamaze kunyiba ubwishyu burabura abashaka kufunga ngenda mu buryo bwo gutoroka naratorotse nirengera kugira ngo batafunga kuko umuntu wabona bagufunze ariko ntiwamenya ngo nzavamo ryari nahisemo nyine kwigendera njya gushaka aho kugira ngo bafunge cyangwa se umubyeyi nawe muteze ibibazo bitari bikwiye amafaranga ari amafaranga menshi y'icyo gihe kugira ngo azayishyure ntabwo byari byoroshye kandi nta kazi yagiraga hitamo ari kuva mu rugo ndagenda ariko wagiye gushaka uwo muntu umwe ari musanganywe ntabwo wamumenye kubera ko bamaze kukwiba gusa iya nari maze kubi inkumi nandi mo ngenda mbi inkumi nari ufite umusore inshuti yanjye nyine twabanye nyuma byaje kurangira gute iryo deni ntabwo bakomeje kuri gukurikirana iryo deni ntabwo ryakomeje kuko umugabo twongeye kubonana mama meze nabi ari kwa muganga ngira ngo yagize ubumuntu bwo kutongera kumbaza amafaranga kandi abona mama nawe atameze neza aranyihorera byarangiye gutyo noneho mama yaje kuremba yaje kurwararemba yego nkimara kuva muri urwo rugo n'ubundi nahavuye mama nababwiye ko yari akuze mama yari akuze ari nko mu myaka nko mu 60 naho yakunda kurwara indwara y'umutima nahavuye n'ubundi ayirwaye ariko nyuma y'igihe kitari kinini nza guhamagara asanga yararembye biba ngombwa ko njya kumureba amaze iminsi myinshi kwa muganga amaze nk'amezi abiri ari muri koma yamaze kwitaba imana ariko wa muri 2015 wamugeraga harwaye nubwo wari washaje yego namugezeho byabaye ngombwa ko umugabo mpuru wose njya kumurwaza niwe wagiye kumurwaza njya kumurwaza mfatanyije n'abandi bavandimwe banjye none Claudina igitekerezo cyo kugana umuryango CCMS kugira ngo mufatanye gushakisha umuryango wawe wagitekereje gute uburyo nashatse kugana CCMS ngifashe gushaka umuryango maze gukura naje gusanga ko ari ngombwa ko umuntu agomba kumenya inkomoko ye nabanje kubitekereza ndi muto ariko mbona simfite uburyo bwo kubimenya kuko icyo gihe nagiye kuri Alfred naho twabaga ngo ndebe ko hari abantu bahasigaye bahakorera muri iyo konserine mpageze nsanga ntabo shekinege nyine ntibyankunde ko nta handi nanone mfite ho kubariza kuko ngende mu bana ba nyuma bahavuye ikigo kirangiye nari nkiri na mutoya sinamenya abahakoreraga bari bande icyo gihe urumva nabashatse kumenya ikintu ariko byararangiye ntakibasha kubishobora kubimenya ndihangana aho maze gukurira rero nkajya mbona abandi batanga amatangazo kuri radiyo bakabona imiryango ku mateleviziyo nkabibona nkabona barabona umuryango nayenza kwigira inama ndavuga nti uwazajya gushakisha yenda ko bishoboka ko nubwo nta mateka nzi ariko n'isura yonyine umuntu ashaka kuyibona akaba yamenya nihako kanyabugabo ndavuga nti reka ngende njye gushakisha icyo gihe nahereye kuri radiyo Fine FM njya no kuri The Choice niho nagiye mpahurira n'umwana nawe duhuje amateka witwa Nepo sindi kubwabo Jean Nepo Musene icyo gihe twari turi gutanga ikiganiro twese kuri The Choice hanyuma ngiye gutaha arambwira ati ariko hari ahandi hantu nakurangira ahandi hantu mba ariko badufasha nabo gushakisha imiryango ndumva nawe waza bakagufasha naguciye mu byo uvuga icyo kiganiro mwatangaga kuri The Choice cyari kijyanye n'iki n'ubundi kwari ugushakisha imiryango
Ego. Mu kwa kane ndumva ko nagikoze turi gushakisha umuryango. Uyu mwaka. Uyu mwaka wa 2022. Ubwo rero nepo yambwiye ko hari umuryango SMS ufasha abana gushakira imiryango. Numva nifuje kuhaba nanjye niko kuza mbagana. Kujya nanjye mufashe. Ufashe gushaka umuryango, gushakisha imiryango. Ah kuko numva mfite ishyaka n'umwete wo kugira ngo ndebe ko hari abona asanga dufitanye isano. Ni ukuvuga ngo uretse kuri The Choice no kuri 5FM wavuze nta handi hantu waba waraketse wigeze ushakishiriza cyangwa hakaba hari nk'abandi bantu baba barakubwiye ati yenda uriya muryango ushobora kuwuturuka aha n'aha nta yandi makuru wigeze wumva. Oya kugeza ubu nta makuru yandi ndumva nta n'ahandi ndajya gushakishiriza. Ya ndumva naho nyine natangiriye ni kuri The Choice kuri FNFM n'ahangaha. Ahandi hantu ndajya nta n'andi mateka ndanamenya ndacyashakisha gutyo. None ubwo ubu ngubu tubwiye ko ushatse warubatse ese wagize amahirwe yo kunguka abandi bana namushobora kubitubwira ubu ngubu uko bimeze naho ushakiye imihirwe. Yego nagize amahirwe yo gushaka ngira amahirwe umuryango uraguka. Ubu ndumva nakiri njyenyine cyane kuko mfite abana batatu n'umugabo ntuye aho bita Induba mu Karere ka Gasabo. Mu Karere ka Gasanze umudugudu wa Nyarubanzi. Yego naho umuryango wanjye uri naho turi naho tunezerewe nyine nibyo n'umuryango wanjye wo nungutse nyine uraho naho turi. Niba hari icyo wabwira abadukurikiye rero ushobora kongeraho ni iki wabwira abakurikiye mu bijyanye no gushakisha umuryango wabasaba iki? Icyo nabasaba ni uburyo bwo kugira ngo umuntu nibajye batubona ntakubone ko turi gukora ubusa kuko dukeneye kumenya. Nimba ubona hari icyo wabona wafasha umuntu ukabona isura ari aho wayimenya cyane nkandi udafite byinshi nzi ndumva kuba wabona isura ukavuga atari ku mwana araho umukeka nadufashe namfashe ye kubona ko ndi gukora ubusa cyangwa se ndi kuvuga ubusa kuko umuntu ababaye abashaka kumenya byanze bikunze umuntu iyo afite intangiriro y'ubuzima bwe bwo hasi agira uko azamuka z'amateka abana bakamenya nk'abana banjye mba numva ari ngombwa ko mbonye umuryango bakwisanga mu muryango kuko bafite umuryango muke kubera ko uwa mama ntawuhari. Rero byanezeza mbashije kuba nabona umuryango birasaba rero buri umwe wese wabona iyi video akabona ari icyo yabivugaho akabona icyo yabikoraho atekereza atabyihererana kuko burya ariho abantu hari n'ukuri bakabona arakuze ariko akavuga ngo ariko uyu muntu mwihorere akabona nta kimubwiye cyangwa se akavuga ati ubu ngubu bitewe n'amateka yabaye urashaka kuza awamenya nimbi nabwo ibintu nabwo ibintu ari byo turi gushaka ubu ngubu turi gushaka imiryango nabwo ibintu turi kubishaka kuko ni isano dukeneye kuko ari umuntu nagiye mpura n'abana benshi cyangwa se ibiganiro maze kugira harimo abantu bavuga ngo harimo abakubona bakakwihorera ngo kubera ko ngo amasambu ngo ntayahari ngo kandi uzaba ugiye kuyabasaba. Ntekereza abantu turi gushakisha ubu ngubu dufite uburyo twiyubatsemo yenda dufite aho tugeze ntabwo twaheranwe n'amateka cyane. Yakeza atacyo turi gushaka isano tumenye abana bacu ashaka gusanga hari ba nyirarume dushaka gusanga n'ababyeyi banjye bahari na ba nyirakuru bahari cyangwa se basekuru nicyo cyonyine turi gushaka kugira ngo tuve mu bwigunge. Rero niyo mpamvu nasaba umuntu wese ushaka kuba wabonye iyi video akabona hari ishusho cyangwa se amakuru make yatanga reka be kubyihererana bareke natwe tuve mu bwigunge
Gize icyo abona tekereza gize uko abona dukeka ngira ngo yahamagara SMS bakadufasha kandi ngira ngo Imana nawe yamuha umugisha ubwo murakoze bye nawe urakoze urakoze w'Ingabire Claudine kutugezaho ubuhamya bwawe abadukurikiye rero mwumvise ikiganiro cya w'Ingabire Claudine atubwiye ko nta kintu na kimwe mu bijyanye n'amateka yiziho yakuze yisanga mu kigo cy'imfubyi cya Concerne cyari Butare ntazi igihe yagereyemo amazina ye w'Ingabire Claudine ntazi uwayamwise atubwiye ko yasohotsemo muri 98 ariko ibipapuro yasohokeyeho byanditseho ko yari afite imyaka 8 mu by'ukuri rero Claudine nta makuru na make azi niyo mpamvu nkuko nawe yabibisabiye uwamenya amakuru ye arebye ku isura ye arebye iyi video akabona yamenya umuryango we turamwinginze aba bana barababaye yamenyesha umuryango SMS akoresheje nimero muri imbere yanyu kuko nkuko yabivuze kuba utaza kukomoka ni igikomere gikomeye cyane birababaza uko agenda kura ni nako bigenda birushaho kumubabaza ni nayo mpamvu nawe yahagurutse kugira ngo agane umuryango SMS kugira ngo dufatanye mu gushakisha umuryango kandi byose birashoboka nimudufashe birashoboka bashobora kubona imiryango kuko hanze aha hari ababyeyi nabo babuze irengero ry'abana babo nabo bacecetse bategereje bamwe bavuga ko abana babo bapfuye batakiriho kandi birashoboka ko umwana ashobora kuba ahari ashakisha umubyeyi we n'umubyeyi nawe agihari kandi ababyeyi nawe n'igihe baba batagihari ariko aba bakomoka aho bakure bakaba bagihari murakoze mudufashe kubashaka.